muri aya materaniro wahisemo neza kubana natwe muri iri teraniro. Nagira ngo dusome ijambo ry'Imana mu rwandiko rw'Abaheburayo ibice 11 umurongo wa mbere. Haravuga ngo kwizera no kumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari ukuri. Amen. Nagira ngo tuganire ku ijambo rivuga kwizera. Tugiye kureba ngo kwizera ni iki. Mu by'ukuri biragoye gukora definition yo kwizera, ariko hano Bibiliya itubwiye kuri uyu murongo wa mbere amagambo asobanutse. Atubwiye ko kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, kandi ibyo tutareba niko kubitumenyesha ko biri ukuri. Hano ndashaka kugaruka ku magambo abiri akomeye avuga ngo kwizera ni ukumenya. Kumenya ntabwo ari ukumvisha amatwi, ntabwo ari ukumenya ko mu ishure, ahubwo ni ukumenya kugizwe n'ihishurirwa. Kwizera ni ukumenya gutangwa n'Imana, ni ukumenya umuntu abihawe n'umwuka wera. Iyo bavuze kumenya, Paulo yagiye agaruka ku magambo avuga ngo icyo nahawe n'umwami kumenya nicyo nababwiye nanjye. Kwizera ni ukumenya, kumenya ko guhishurirwa. Kwizera ni ukumenya uhawe n'umwuka wera. Abantu benshi bagerageza kwizera, bakizera ibintu bitandukanye. Turaza kureba ubwoko bwo kwizera, ariko uku kwizera ko kumenya ni umwuka wera ukwiye kukuduha. Hanyuma nagira ngo mbabwire ko muri iki gihe birasa nkaho Imana irimo kwigisha isi yose kwizera. Hari ukuntu twari tuzi ko dutunzwe no gukora cyane n'umushahara n'ibindi, ariko iyo urebye muri iki gihe cya coronavirus ukareba abantu bamaze gutakaza akazi ku isi, ukareba coronavirus ibihombo yinjije mu isi ukuntu bingana, ukareba ubuzima abantu bariho uko bumeze, ubona kandi nta nubwo tuzi igihe bizarangirira. Birasa nkaho isi irimo kwigishwa isomo ryo kwizera. Kwizera ubwo bivuze ko Imana yifuza ko abantu biga guhanga amaso Imana, bakayishiraho ibyiringiro, bakabaho ubuzima bwo kwizera. Hanyuma hano Bibiliya rero iravuga ngo kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba. Hanyuma ibyo tutareba niko kubitumenyesha ko biri ukuri. Birasa nkaho kwizera ari ukumena igikuta, ukareba hirya ibyo utareba kandi ukabyizera nkaho biri ukuri. Muri iki gihe rero isi yose irimo kwigishwa kwizera. Nagira nkubwire ko nawe birakureba, nanjye birandeba. Buri mukristo wese agomba kumenya ko ubuzima bwo kwizera ari bwo bugize itorero. Ndaza kubaha ingero. Ndashaka kuvuga ubwoko bwo kwizera bugeze nko ku 10. Kwizera kwa mbere ni ukwizera Kristo nk'umwami n'umukiza igihe wihana ibyaha. Agakiza kagizwe n'amagambo atatu: kumva, kwizera no kwatura. Uku kumenya cyangwa se ijambo ry'Imana rikumurikiye, usobanukirwa kuri umunyabyaha, ukamenya ko ibihembo by'ibyaha ari urupfu, impano y'Imana ari ubugingo buhoraho. Hanyuma iyo umaze kugira agahinda gatera kwihana kuticuzwa, ugasobanukirwa ububi bwawe, haba hasigaye kwizera amaraso ya Yesu nk'igitambo kizima cyagukuraho ibyaha, hanyuma ugakurikizaho kwatura ibyaha. Nagarutse ku kwizera. Kwizera kwa mbere ni ukwizera uko twita kuvuka, cyangwa se kwihana, cyangwa se guhinduka kuba umwana w'Imana. Niba warakijijwe neza, ariko ndatekereza ko wagize ako gahinda gatera kwihana kuticuzwa, wasobanukiwe uko ibihembo by'ibyaha ari urupfu, impano y'Imana ari ubugingo buhoraho. Hanyuma ndabizi ko nta kindi cyagukuraho ibyaha byawe usibye amaraso ya Kristo Yesu. Twebwe abapasitoro nta gakombe k'amaraso tugendana, hashize imyaka 2000 avuye, nabwo i Yerusalemu higiriye muri Isirayeli. Ariko umuntu ari mu Rwanda yizera ko ababariwe kubwo gusengerwa kandi ibyaha bikamuvaho, akajya yumva afite umudendezo, yarababariwe, yarabohotse kubwo kwizera. Niyo mpamvu Imana ntabwo ishobora kuvuga rumwe n'abantu batizera. Umuntu utizera nshobora kunezeza Imana. Buri icyaha gikomera kuruta ibindi ni ukutizera. Gukora icyaha byo muri kamere yo kwa Adamu turi abanyabyaha, ariko kutizera imbabazi nicyo cyaha kibi Imana yanga, kuko nta kindi cyagukiza uramutse utizeye. Kwizera kwa kabiri ni uko twita kwizera guke.
muribuka igihe Petero yararohamye yabonye Yesu agenda hejuru y'imiraba, hejuru y'amazi, hanyuma aramubwira ati niba ari wowe mbwira nze. Aramubwira, araza atera intambwe nke. Bibiliya iravuga ngo arangije arashidikanya ahita ararohama. Yaramubwiye ngo wa muntu wo kwizera gukewe. Hari abantu dufite mu itorero ariko kwizera kwabo kutajya gukura, ahora no kwizera guke, ntiyizeye ko azabaho, ntiyizeye ubuzima, ntiyizeye ikintu na kimwe, abaho atizera. Ibyo bintu ni bibi, bituma arohama mu miraba y'isi, mu nyanja y'isi tugendamo, bitera umuntu kurohama. Imana yifuza ko tubaho ubuzima bwo kwizera. Kwizera kwa gatatu ni ukwizera kwinshi. Yesu yaganiriye n'umusirikare, yari umusirikare w'umunyaroma, hanyuma yari afite umugaragu ugwaye. Uwo mugaragu igihe Yesu yari hafi aho, uwo musirikare araza aramubwira ngo nifuza ko nkiriza umugaragu. Aramubwira ati tugenda. Aramubwira atoya, nanjye mfite abo nyobora. Iyo bambwiye ngo, iyo mbwiye umwe ngo agenda aragenda, nabwira undi azakaza, nanjye abanyobora niko bigenda. Ndi umunyabyaha, ntabwo wakwirwa winjira iwanjye, tegekera aho uri. Arangije aramubwira ngo genda, kwizera kwawe gukijije umugwayi. Yesu arangije atanga ubuhamya, aravuga ngo no mu Bisirayeli ntigeze abona kwizera kwinshi kungana n'uko uwo muntu. Uwo musirikare ngo ageze mu rugo, ngo yaje kumenya ko isaha yavuganiyeho na Yesu ari umugaragu we yakiriye. Muri iki gihe biradusaba ko tugira kwizera kwinshi. Yego urakora, ufite ubushobozi, ufite amafaranga, ariko iyo urebye ubuzima turiho turabaho muri iki gihe, biradusaba kwizera kwinshi. Kwizera kwinshi kuko itorero rimaze gutakaza kwizera. Turaza kubigeraho, aho abantu basigaye babaho ubundi buzima butari bwo kwizera. Turasabwa kugira kwizera kwinshi. Kwizera kwa kane ni ukwizera gukomeye. Abaroma 4 ku murongo wa 20 haravuga ngo Aburahamu yizeye yiringiye bitakwiringirwa. Nawe uratekereza ko Sara yari afite double menopause. Ubundi bavuga ko umuntu acura ku myaka nka 45, we yarayikubye kabiri. Aburahamu yari afite imyaka 100, ariko ngo yizera adashidikanya ibitakwiringirwa n'umuntu, hanyuma byara Isaka. Sinzi niba mwumva igitangaza Imana yakoze kuri Sara. Yari umuntu utakijya mu mihango, yari umuntu ushaje, yari umuntu Bibiliya avuga ngo yarabaye akaheze, yararangiye. Ariko Imana yamuremeyemo matrice nshasha. Imana imugira umukobwa muto, arasama, abyara nta cesarienne akorewe. Ababyaye bakorewe cesarienne mwihangane, nabwo ni umugisha Imana ibiguhaye kubaho n'umwana wakabaho. Ariko Sara we yabyaye mu buryo bwiza, nta kibazo na kimwe agize, kubera ko Imana yamukoreye igitangaza. Ibyo rero kubyizera ku myaka 90 ko umuntu yabyara, siyanse ntibyemera. Ukuri k'ubuzima tubaho ntabwo kubyemera, ni ibintu byazanwa n'Imana gusa kubwo kwizera. Kwizera ni ikintu Imana ikora kirenze ibyo siyanse yemera. Niba Yesu agenze hejuru y'amazi, siyanse ntabwo ibyemera. N'ibindi byitwa ibitangaza ni ibintu birenze ibyo siyanse ishobora kwemera, ibyakwigwa mu bwenge bw'umuntu bigakogwa n'Imana yonyine. Uko rero ni ukwizera gukomeye. Kwizera kwa gatanu ni ukwizera kubeshaho. Aho Bibiliya ihamya inshuro nyinshi, ntabwo nakwirirwa mvuga imirongo yose, aho Bibiliya ivuga ngo umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Ntabwo azabeshwaho n'amafaranga, ntabwo azabeshwaho n'icubahiro afite, ntabwo azabeshwaho na impinduka zirimo kuba ku isi. Umuntu abyuka gutya ari umukire, akabyuka ari umukene. Indege zigahagarara ku kibuga, nta kindi cyabaye kuko kubwa coronavirus gusa. Abantu bakajya mu bihombo, umuntu akabaho ubuzima buteye ubwoba. Dukwiye kwiga kwizera kubeshaho, ko Imana ishobora kubeshaho umuntu no mu gihe muri lockdown nta usohoka. Dukwiye kwiga kubeshwaho no kwizera no mu gihe impinduka zaza n'izirenzizi, tukiga kubaho kubwo kwizera. Kwizera kwa gatandatu ni ukwizera gukiza indwara. Igihe Yesu yari mu nzu, abantu ngo bari buzuye, babuze uko bamugezaho umugwayi. Abantu ngo barazamuka hejuru basenya inzu, bamumanuriraho uwo mugwayi. Ngo arebye kwizera kwabo, arangije avuga ngo kwizera kw'abakuzanye gutumye ngukiza. Nagira mbabwize ukuri, hari ibibazo byinshi muri iki gihe. Urebye to ya kanseri,
ukareba ukuntu irimo kuzamuka, ukareba ukuntu muri iki gihe hari indwara zidasobanutse, diyabete, ibyorezo, sida n'ibindi byinshi. Itorero rikwiye kugira kwizera kwakiza abagwayi, kandi Bibiliya iravuga ngo tuzarambika ibiganza ku bagwayi bakire. Dukwiye kubaho ubuzima bwo kwizera ibyo isi ihangayikiye, tukizera ko twasengera umurwayi wa kanseri agakira, tukizera ko twasengera umurwayi wa sida agakira. Siyanse hari ibintu itemera, ntiyemera ko sida ikira, ntiyemera ko kanseri ikira, ntiyemera ko diyabete ikira, ariko Bibiliya irambwira ngo tuzarambika ibiganza ku bagwayi bakire. Yesu ari ku musaraba yaravuze ngo ibyo gucungura abantu ndabirangije, ushaka wese naze. Dukwiye kwizera ko ibyo bishoboka. Hirya yo kwizera gukiza indwara, kwizera kwa karindwi ni ukwizera gukuraho imisozi. Igihe Yesu yavaga Betaniya yinjira i Yerusalemu, yabonye umutini ashonje, ushakaho ibyo kurya arabibura, arangije arawuvuma. Bagarutse basanga umutini wumye, birabatangaza. Bibiliya iravuga ngo arababwira ngo mugize kwizera kungana n'akabuto ka sinapi mwabwira imisozi. Mu buzima bw'ubukristo harimo imisozi myinshi. Mu buzima mu nzira ijya mu ijuru duhura n'imisozi n'ibigeragezo bitandukanye. Dukwiye kugira kwizera kwakuraho imisozi, imisozi izanwa na Satani, imisozi y'ibigeragezo. Ndatekereza ko dukurikiye, ndabizi ko nawe urabizi imisozi iri mu buzima bwawe. Hari ibyo amafaranga atakora, hari ibyo ubwenge butakora, hari ibyo abantu batagushoborera, hari iby'inshuti n'imiryango bitagira icyo bibikoraho, byakugwaho no kwizera. Kwizera gukuraho imisozi. Kwizera kwa munani ni ukwizera kugira ngo abandi bantu bakizwe. Iyo urebye itorero bwa mbere twabagaho ubuzima bwo kuvuna, tukajya kuzana abandi kuri Kristo Yesu, tukizera ko abantu bashobora guhinduka agace itorero rigezemo, ko abantu bakizwa bagahinduka. Ariko ubu nza amatorero menshi akodesha mu kabari, ukabona itorero rituranye n'akabari ntacyo bibabwiye. Ukabona abantu batuye muri quartier, itorero riri muri quartier y'indaya ntacyo bibabwiye. Ukabona itorero riri ahantu. Ntidufite kwizera kwakiza abanyabyaha. Dukwiye kubasengera twizeye ko Imana yabakiza. Ubundi ahantu ubutumwa bwiza bugeze n'abadakijijwe ibyaha biragabanuka. Ikintu giteye ubwoba muri iki gihe ni ukuntu imibare y'amatorero yiyongera, ibyaha ntibigabanuke muri sosiyete. Iyo urebye imibare y'amatorero afite ibyangombwa yemerewe gukora, ukareba n'ibyaha biri mu gihugu uko bingana, uhita wibaza itorero rimaze iki. Ubundi itorero ni itabaza ari ku gitereko cyaryo, ni umunyu w'isi, ni umuco uvira amahanga, ni umudugudu utabasha gutwikirwa. Ni ukuvuga ngo ahantu rigeze, umunyu aho ugeze, ahantu hari umunyu birumvikana. Itorero iyo itabaza iyo riri ku gitereko cyaryo nabwo biragaragara. Turi umuco uvira amahanga. Ikibabaje rero n'ukuntu umwijima ukomeza kutwegera kandi itorero rihari. Nuko dukwiye kugira kwizera kwakiza abanyabyaha, kwazana abandi kuri Kristo Yesu. Hanyuma kwizera kundi, kwizera kw'Imana. Uku niko Imana ikoresha ibitangaza, ibitangaza bikozwe n'Imana, kuko hari ibyo Satani agenda apirata bijya gusa n'ibitangaza by'Imana. Ariko ibitangaza, ubundi ibitangaza by'Imana aho bitandukanira n'ibindi bitangaza, nuko ibitangaza biva ku Mana biba bifitanye isano n'ubwami bw'Imana. Ibitangaza bikozwe mu bundi buryo bikangurira abantu gukunda isi. Niho hari itandukaniro ry'ibitangaza by'Imana n'ibitangaza bikozwe mu bundi buryo. Nagiye mbona abakozi b'Imana bafite impano yo gukora ibitangaza, bafite ukwizera kw'Imana. Abo bantu Imana yagiye bakoresha ibintu bikomeye mu materaniro, ibintu byananiranye, bakagenda bakuraho imisozi iremereye kuko bafite kwizera. Kwizera kundi kwa nyuma mu bundi Bibiliya ivuga kwizera inshuro nyinshi, nge nahisemo bugicumi gusa, ni ukwizera kuzimya imyambi ya wa mubi yaka umuriro. Mu Befeso ibice 6 uhere ku murongo w'10 kumanuka hepfo havuga ku ntwaro z'umukristo, hakavuga ngo mufate kwizera nk'ingabo muzabasha kuzimisha imyambi ya wa mubi yaka umuriro. Mwibuke ko turi mu ntambara yo kurasana na Satani, tugwana n'isi na Satani n'umubiri. Hanyuma Satani turasa buri munsi imyambi ya wa mubi yaka umuriro. Dukwiye kwizimisha ingabo yo kwizera, ukabuza ijambo ry'Imana ukabasha guhagarara muri uko kwizera. Ndashaka kuvuga
kubikuza kwizera. Ndangije kubabwira kwizera ku bugicumi, ndashaka kuvuga ibikuza kwizera. Icyambere gikuza kwizera ni ugusenga. Ntabwo ushobora kubaho wizera ubaho ubuzima budasenga, ntabwo bishoboka. Iyo usenga usabana n'Imana, iyo usenga uba hafi y'Imana, iyo usenga urahishurirwa, iyo usenga ugira ubuzima, iyo usenga uba connected ku Mana. Icyo gihe kwizera kwawe kurakura. Abantu benshi gusenga basenga basaba, basenga kugira ngo Imana igire ibyo ibakorera, ariko gusenga si ubuzima bwa buri munsi. Nasomye Bibiliya yose, nta na hamwe Bibiliya ivuga gusenga nk'aho ari impano. Gusenga ni itegeko. Dukwiye kubaho ubuzima busenga, bigahinduka ubuzima bwa buri munsi. Icya kabiri gikuza kwizera ni uguhuza ijambo ry'Imana n'ubuzima. Murabizi ko hano mu karere k'ibiyaga bigari ntabwo nzi ikibazo twagize. Bibiliya tuyizi mu mutwe no mu mpapuro, ariko ntibisa n'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Hano dukwiye kwiga gushyira ijambo ry'Imana mu bikorwa, rigahinduka ubuzima. Niba rivuga gusenga ugasenga, niba rivuga kubabarira ukababarira, niba rivuga kwihangana ukihangana, niba rivuga guca bugufi ukareba niba uca bugufi, ukareba niba ari bwo buzima ubaho bwa buri munsi. Ijambo ry'Imana niriba mu buzima bwawe bwa buri munsi, kuko uzabaho ubuzima bwizera, kuko cyangwa se bizakuza kwizera kwawe, kuko kwizera kuzanwa no kumva, kandi kumva ijambo rya Kristo. Ntabwo ari bica kuri social media, ntabwo ari kureba filime, ntabwo ari kuba mu gwenya n'amashengo. Oya, ni uguhuza ijambo ry'Imana n'ubuzima. Kumva ijambo rya Kristo bikuza kwizera. Hanyuma ikindi cya gatatu gikuza kwizera no kuzura umwuka wera. Ubundi umwuka wera ni Imana mu butatu. Reka mbabwire ibyiza byo kubana n'umwuka wera. Imana ishobora kwicara mu nama y'ubutatu ikanzura ikintu igiye gukorera Desire. Hanyuma kuko umwuka wera atuye muri nge, agahita aza akanyibira ibanga, akambwira ngo wizeye iki kintu caba, ukumva birakuzuye, ugasenga, ukumva urabyizeye, ukabona Imana iragikoze. Ibyo rero bitandukanye no gupfa kwizera ikindi kintu cyose utabwiwe n'umwuka wera. Iyo umwuka wera kwibibanga akakumenyesha icyo Imana igiye kugukorera ukacizera, Imana ihita igikora. Ni ukwizera ibivuye ku mutima w'Imana. Ikindi gikuza kwizera ni ibigeragezo. Cyo ntabwo kiryoshe, ariko ndashaka kukivuga. Bibiliya iravuga ngo si Imana niducisha mu ikome ry'ibitugerageza, mu muriro w'ibitugerageza, ntabwo ibitwanga, ahubwo ibigira ngo ikuze kwizera kwacu. Rimwe na rimwe tubyitiranya ko ari twe tugiye gupfa, Imana igiye kutubabaza, ariko Imana ibigira ngo icyaze kwizera kwacu. Yohana yaravuze ngo nge mbatiza mu mazi, ariko uzaza nyuma yanjye azabatiza mu mwuka no mu muriro. Imana iducisha mu muriro igira ngo icyaze kwizera kwacu kumere nka zahabu. Ukwizera kuravuka, kukaregwa, kugakura, kugakora. Niyo mpamvu Imana iducisha mu bintu bigoye kugira ngo dukure amaso mu bindi bintu, twige kubaho ubuzima bwo kwizera. Ikindi gikuza kwizera ni ukubana n'abantu bafite kwizera. Iyo urebye ubuzima bwa Elisa ni uko yabanye na Eliya. Iyo urebye ubuzima bwa Yosuwa ni uko yabanye na Mose. Iyo urebye ubuzima kwizera kutajyajya ko ari muri Timoteyo ni uko yabanye na Paulo yizera. Hajya wubana nande? Ninde muri inshuti? Ibiganiro byinshi ubigirana nande? Ninde muntu ugufasha mu nzira yo kwizera? Ninde muvyeyi wo mu mwuka? Ninde muntu yugize intege nke waturira? Ninde muntu ugufasha mu nzira y'agakiza? Ubana nawe ashobora kugufasha kugukura mu kwizera, kuko ibyo tuzi byose twabyigiye ku bandi. Niba udafite umuntu muzima mubana ugufasha yakwibutsa gusenga, umuntu wakwaturira w'umunyebanga ntubisange mu muhanda, umuntu wasangiza amarangamutima yawe ukumva nta kibazo ugize, umuntu yakubonera umwanya. Niba udafite umuntu mubana mu nzira y'agakiza yagufata ukuboko mu nzira yo guhinduka ku ngeso, ntabwo uzakura mu kwizera. Uzahinduka umunyedini mwiza gusa, ariko ntushobora gukura mu kwizera. Ukwizera kwawe kuzagwingira, ntabwo gushobora gukora. Gushobora kuvuka yego kuko wababariwe ibyaha, ariko za ntambwe 10 ntushobora kuzitera. Niyo mpamvu ukwiye kurobanura abantu bana nabo. Hanyuma ndashaka kuvuga ibintu 7 bibangamira kwizera. Icyambere, icyaha ni ikintu kibangamira kwizera. Umutima uri mu icyaha ntabwo ushobora kwizera ngo bishoboke, ahubwo uhorana ipfunwe,
uhora ugucira urubanza. Umutima uri mu icyaha ntushobora kubaho wizeye, ntushobora kwizera, kuko kwizera bisaba ngo ugirane isano n'uwo wizeye. Kwizera bisaba ngo ugirane ubusabane n'uwo wizeye. Rero iyo hari mu icyaha gisa nkaho giciye umurunga ubafatanya. Icya kabiri ni ubwoba. Abantu bafite ubwoba bw'ubuzima, bafite ubwoba bw'ejo hazaza. Niyo mpamvu abantu bambura, bakabesha, bakagambana, bagasebanya abagira ngo arengere ejo hazaza. Ariko ntabwo dukwiye kubaho dufite ubwoba bw'ejo hazaza. Ubwoba ni inkoni ikubita kwizera. Murabizi ko inshishi, intozi ntabwo bishobora kwambuka uruzi, ariko iyo ufashe urudodo ukarurambura hejuru y'amazi, inshishi nk'igihumbi zakwambuka. Iyo no kugira ngo umurozi aroge umuntu bishoboke, ategura umurozi agahita aza mu mutima w'uzarogwa agateramo ubwoba, kuko hariho connection, kuko hari ikintu kibahuza cyitwa ubwoba, akakuroga bigashoboka. Ubundi hari ibintu bibiri bikora kimwe, kwizera n'ubwoba bikora kimwe. Ibyo ufite ubwoba byose bizakubaho, n'ibyo wizeye nabyo bizakubaho. Uzi ko Bibiliya ivuga ngo mu bantu batazajya mu ijuru harimo abanyabwoba, n'abasambanyi n'abandi hepfo bakavuga ngo n'abanyabwoba. Umuntu ufite ubwoba ntashobora kunezeza Imana. Ni ibiki ufite ubwoba mu buzima? Ufite ubwoba ko utazarongogwa, ufite ubwoba ko utazabona ibyo utungisha abana, ufite ubwoba ko akazi gahagaze wapfa, ufite ubwoba ko inshuti zikuvuyeho ubuzima butakomeza. Ni ibiki ufitiye ubwoba? Reka ubwoba bige kubaho ubuzima bwo kwizera, kuko ubwoba ni inkoni ikubita kwizera. Icya gatatu ni amaganya y'isi. Yesu yaravuze ngo ntimukiganyire ibiryo n'imyambaro, n'ejo nzamera nte. Imana izi ibyo uzajya, Imana izi ibyo uzambara, Imana izi ejo hawe hazaza. Nta mpamvu yo kugira ubwoba. Ntukwiye kubaho ufite ubwoba, ukwiye kubaho wizeye Imana. Amaganya y'isi atera umuntu gukora ibintu bitandukanye. Ntabwo dukwiye kubaho twiganyira umwami yemeye kudufasha mu byo tunyuramo mu buzima bwacu. Hanyuma ikindi gikubita kwizera cyangwa se kibangamira kwizera ni inaringi. Urabona, iyo umuntu afite stoke irimo ibiryo aba yumva ari sawa, gusenga ntibiri ngombwa. Iyo akabati kuzuye imyenda uba wumva ari sawa, iyo kuri konti yawe hariho amafaranga uba wumva ari byiza. Urabona ko abanyaburayi kera nibo bagize ububyutse mbere yacu, ni nabo batuzaniye ubutumwa bwiza. Nko kuri metero 100 habaga hari urusengero. Insengero zari zuzuye abantu bafite ububyutse, bafite ibihe byiza. Uko bagiye batera imbere mu buryo busanzwe bw'umubiri, byageze igihe babona gusenga ntibiri ngombwa. Barakubwira ngo gusenga ni ugusaba. Ngiye ntaco mfite nsaba Imana, sinsaba Imana ibiryo, sinsaba Imana imyambaro, sinsaba Imana ikintu na kimwe. Natwe turarema, nta mpamvu yo gusenga. Iyo uko iterambere ry'umubiri rigenda riza, niko abantu bagenda bakura amaso ku kwizera, ahubwo bakimika inaringe, kandi inaringe irimo amakosa menshi. Niyo mpamvu dukwiye kwiga kubaho ubuzima bwo kwizera. Hanyuma inaringe mu yandi magambo kumva igifaransa ni logique ni inkoni ikubita kwizera, kuko ibi twizera ntabwo siyansi ibyemera. Ntabwo wakwizera ko muri siyansi hari ibintu itemera, ariko twe tukavyemera nk'ukuri. Niba siyansi ivuze ngo sida ntikira, twe twize. Nabonye abagwayi ba sida bakize, nabonye umumama babaze bakuramwo indi byaro, hanyuma baramubwira nyine ko yihangana atazigera byara kubera ibibazo yari afite mu nda, ariko ndabizi ko yasengewe akabyara abana 4. Nabonye abantu bakize diabete, nabonye abantu bakize ingwara zikomeye basengewe, nabonye ibitangaza n'amaso yanjye. Ibyo rero sinabishidikanya, ndabizi ko ibyo siyansi itemera, Bibiliya ibyemera nk'ukuri. Nitukomeza kugendera mu naringe, siyansi iravuga iki, logique iravuga iki. Reka mbaho urugero. Igihe abanyabwenge b'inyenyeri biyerekwa n'inyenyeri, bahise bakatira kwa Herode kugira ngo bajye kureba, ngo bajye kubaza umwami ko undi mwami yavutse baba baza aho ari. Ariko ngo inyenyeri ntiyongeye kujyana nabo. Kubera iki? Iyo utangiye gukatira muri logique, ntubu kiyobogwa no kwizera n'umwuka wera, ugatangira kuyobogwa n'inaringe gusa. Hari igihe umwuka wera akuva iruhande, kwizera kugatakara, kuko watangiye gukorera mu bwenge gusa. Ibi bintu turimo ni ibintu byo kwizera. Yesu ntitwigeze tumubona, hashize imyaka 2000. Amaraso ya Yesu ntiturayabona uko asa, ariko twizeye ko atweza, twizeye ko Yesu azagaruka. Ntituzi aho yagiye, ariko twizeye ijuru. Ntabwo tuzi aho riri,
ibi bintu turimo ni ukwizera. Iyo utangiye kujya muri logique rimwe na rimwe uratakara. Ikindi kibangamira kwizera ni ukudasenga. Iyo utangiye kubaho ubuzima budasenga, ugatangira kubaho ubuzima nk'abandi bantu bose, utakaza connection n'uwo wizeye, ugatangira kubaho ubuzima nk'ubw'abandi. Ikindi kibangamira kwizera ni ukudahuza ijambo ry'Imana n'ubuzima. Kwizera kuzanwa no kumva kandi ijambo rya Kristo. Uheruka kumva ijambo ry'Imana, uheruka kumva Imana ivugana nawe. Imana hari uburyo inyuramwo ikakuganiriza. Niba Imana idaheruka kuvugana nawe, kwizera byakugora. Hanyuma kutumva ijambo ry'Imana bigira ingaruka mbi nyinshi. Tugana ku musozo, nagira ngo dufate igihe cyo kubitekerezaho. Bibiliya tubwiye ngo kwizera ni ukumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, kandi ibyo tutareba niko kubitumenyesha nk'ukuri. Muri iki gihe itorero ribayeho mu kwizera cyangwa ribayeho ubundi buzima. Yesu yagiye mu ijuru afite impungenge. Yaravuze ngo umwana w'umuntu naza azasanga kwizera mu isi. Yagiye afite impungenge kandi zifite ishingiro. Iyo urebye itorero ukuntu ribayeho muri iyi minsi, ubona tutabayeho ubuzima bwo kwizera. Hanyuma Bibiliya iravuga ngo abagore 7 bazafata umugabo umwe, baravuga ati turashaka brande, turashaka izina ryawe gusa, tukwitirirwe, ibisigaye tuziyambika, tuzirisha, tuzikorera ibintu byose, ariko turashaka izina. Iyo urebye ubukristo bw'ubu nuko abantu bafite brande y'ubukristo, bafite brande ya Kristo, ariko ubuzima baho si ubuzima bwo kwizera. Ibi rero ntabwo bizakomeza kugira agaciro, kuko niba tudafitanye isano n'uwo twitirirwa, rimwe na rimwe bizagaragara ko atari we twitirirwaga. Itorero risobanura umugore, asobanura itorero, umugabo ni Kristo. Ntabwo dukwiye kubaho ubuzima busanzwe nk'ubw'abandi, dukwiye kubaho ubuzima bwo kwizera. Hanyuma iyo utabaho ubuzima bwo kwizera rero, uhita ugenda wiruka inyuma y'isi nayo yagusize. Urebye isi ikorera muri smartness iteye ubwoba. Yesu yaravuze ngo abana b'isi ngo bafite ubwenge mu byo bakora. Twebwe twaheze hagati yo kwizera no kwiruka inyuma y'isi. Umuntu akaba arimo hagati, akaba atizeye Imana, akaba adafite smartness nk'isi ikoreramo. Dukwiye kubaho ubuzima bwo kwizera, ahubwo isi ikatwigiraho kubana n'Imana. Hanyuma hageze ko twiga guhitamo. Urahitamo ubuzima bwo kwizera cyangwa urahitamo kubaho nk'uko isi ibaho? Niba uhisemo kubaho nk'uko isi ibaho, uzabaho muri logique yego, bizagufasha, ariko ntibishobora kukugeza mu bwami bw'Imana, kuko mu ijuru tuzajyanwa no kwizera. Nagira ngo dusengane, ufate umwanzuro wo kwiga kubaho ubuzima bwo kwizera. Ni rimwe mu masomo turiho turiga muri iki gihe gikomeye cy'ibyorezo n'ibindi bikomeye, twiga kubaho kubwo kwizera. Data, mu izina rya Yesu, nyuma yo kumva ijambo ryawe tuguciriye bugufi, birashoboka ko twatakaje kwizera, dusigaye tubaho nk'abandi bose. Dushoboze kubaho ubuzima bukiranuka, bwizera, busabana nawe, butera imbere, budafite ubwoba. Uduhe kubaho tutari muri logique gusa, ahubwo tuyobowe no kwizera, kuko Abisirayeli mu butayu bayobowe n'inkingi y'igicu ibageza aho bagomba kugera. Natwe tuyobowe no kwizera kuzatugeza ku Mana. Fasha itorero duhe guhagarara hakwiriye, mu izina rya Yesu, amen.